What? Izi nyama nazo zari hatari. Kanze nshaka indi mirongo ndatigita kiriya kiraka ngomba kugikuramo ibihumbi desa make. Ako kiriya cyashiye nari inyama na n'ubu da na n'ubu nayizana kudi. What? Kanshaka imirongo ewana ngomba gutigita imirongo ya hatari ndagaswe n'ibibaba mana we imirongo kano kagiyeho sikaba ari sawa ngo ndabareba mwaberewe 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 aba bageni ni ibyuki bifite nyashi. Ako ni sawa barayi noneho kugakira muri hip hop barayi mana we Yesu we mana we ngaba bageni baberewe yo n'umugeni araberewe mumukubita ikinyama kitagira igufwa mana cyaya nzaya bya walayi ni ibipapari mana we aya ndayarya walayi wabanyashakemo ikigore kibi aho yada aya ndagarya mana we nguyu mugeni ni fresh ndamubona ku mutima aramurika niba imyaso afite nyashi zirahumura ko mwashyizemo desaba ya si n'iyo mirongo nta kundi ni kwaje we ariko bana izi nyama zarakwica mana we mana we orororo kanshaka imirongo nyibite nyifuje ngo mubakubite icyo kigage nacyo kiraryoshye yewe we mukibahe mu karitiro ako karajaho none ni kiki ni kiki agadagari none niki ndagaryaga imirongo ndayifite kuri fresh mu mutwe. Watega, We, man, bimeze bite mwana? Ntari imana. Mwana, ubu si iki kintu akabana none Ino uranyemeje. kintu nahoze ndi kukizaniramo ibiryo by'ingurube. Reka wakiswera nje byo sinyibirimo mani. Ahubwo nari nje ngo guhereza karaka ko kugenda. Akarakasha jyuzi ibiraka mfite muri iyi Agiye minsi. kwigira idage man. Ndigiki muri iyi minsi mfite ibiraka ayayayaya dere nanyamubonye kankurikiza naza ureba mfite ibiraka mama we. Data. Mama shani umva imirongo ibi bikobwa bifite nyashi nimubifatishe kwako kagage none ni igiki? Usigaye uratwikara. Umva we bireka bireka mfite ikiraka ku wa mbere umva nze mfite ibiraka n'ibiraka kuririmba mu gikwe. Ariko na kano kadarabada kanje ndago ndagashira ku ruhande. Ndategereza umanze umbe umbwire kuri ako karaka. Ako karaka njye sinagakunda nabaye umusitari njye warutega ayiwe reba ikoti icyo kiraka noneho mfitemo 200,000. Yo kuririmba gusa ahubwo wowe ibyo rekana nabyo mwana uze mpite nkwijyanira mu kiraka ujye ukubita ingoma nkubita hip hop. Ndundateka kano gashashi kawe. Reba hino ngwe. Wayibonye? Oya oya di reka wajya. Yagukuramo inyama. Wayibonye? Reba, reba. Iko ni igiki? Kano gakoti, Iko kano ni igiki. gakoti, kano gakoti nakaguriye muri Amerika wewe. Wowe. Iko ni igiki? Wayibonye? Chongo. Ni igiki ni igiki? Wowe uraza undatire ubwo bunyamasha. Umva nkubwire iyi reba iyi ngiyi niyo nkoresha hano mu Kino rugo. wapi? Umva njye reka nkubwire noneho umva mani njye tuza nkubwire uremera tugenda ujya ukubita ingoma nkubita imirongo baduha amafaranga. Usiga ufite smart se? Nakubwiye. Ga data. Ntakumana ni mwumvaga. Ikibazo Mwarakimaze cyanyu pe, ni mwumvaga. mwarakimaze. Umva Umva, turakubita mwarakimaze. imirongo umva imirongo umva imirongo Yego data. Umva imirongo umva sha umva sha yego sha umva sha bamufatiye umva sha. Musigaye muratwika. Reba nitseka ariko reba nitseka. Yabagaganaga. Naho njyewe mfite akaririmbo. Ngaririmba numva, ririmba numva, umva sha, umva amabya, akaririmbo. Umva amabya, ngaririmba numva sha, umva sha. Mfite akaririmbo ariko nakubura akaritu. Ngaririmba numva. Ngo ndagukunda, ndagukunda, reka kunyirengagiza kuko ngukunda, wanzezeranije kutazansiga, none ngiye nkureba. Mbega twaraziririmbye. Umva, ago tuzagajya ni ukuri. Umfasha, reka nshyiremo noneho akanjye wumva uburyo kajyana n'ako kawe. Ngo uyu mujyani ni mwiza, araberewe kandi afite nyashi, mumuhe ku kagage yinywereho, ndabarahiye tuzagajya. Umva, kubita ingoma nywere, kubita ingoma nywere, wowe kubita ku kigoma wumvise. Zigwereke sha, zigwereke. Haza urabizi noneho. Twagiye. Umva, umva, tuzamo gake, zamura gake nyine gutya, aha, zamura, zamura, zamura. Down. Umfasha sha, uzabibasha mfura, umfasha. Noneho nta wundi mugambi, kuwa kane saa yine. Tugiye kuyajya, kamubwiye n'akandi karimbo baririmba ngo mama ni wowe niyumvamo, wambaye hafi, wambereye mama, umbera daddy, umbera n'abavandimwe, ni wowe, ni wowe niyumvamo kuko ari wowe ufite Umva sha, nari ikiganza nsinzi. cyiza. Acha nawe urari nari nsinziriye wa, umva se. Tuzaziririmba. Umva, noneho nta wundi mugambi, kuwa kane saa yine ingoma twaziteguye eshatu kuri eshatu. Ariko rero 400,000. Ibintu bitanzaniramo indaya nziza, ntabwo ibyo bintu nabijamo. Umva ndakaza. Ntabwo bibagamo. Umva ndakaza. Reka da. Umva, nurushorerane nuruswererekane. Umva wiyi, umva wiyi, mana wiyi. Tuzagenda twahaza ikibanza. Yesu, nzagutiza n'aka gakoti. Mana we. Tuzahinduranye, nanjye nguhereze kano akangaka. Umva, nibyo nta bindi, umva mana, nibyo, ngaho bye. Utazica imiti mwana. Ibyo ntukabijyemo ibiga by'ingurube ufite imirongo, umva. Ibi ngibi ariko rero, ibi ngibi Ubu karibu urabuze, isosi irahari, ibyana birabuze. Ibintu biba byagize Ngagera amahoro. biragarika, ariko rero Umva se. muno harimo 350, nimugoroba ndajya kuyajyana, ariko nayagura utujumba da. Ngagerayo amahoro. Bye. Ibintu biba byagize, ariko na mushiki wawe ndamukundaga. Oya. Oya, genda. Reka mbe ngiye. Murabeho. Si ukugiha iby'itanu se ku bihumbi desa izi nyama nazo.